uruzinduko nyakwa president wa Republika ya Koreya hano mu gihugu cya Zambia nuruzinduko tumaze iminsi dutegura mugenzi we nyakwa president wa Republika ya Zambia yaramutumiye yifuza yuko yaza bakaganira mu rwego rwo kunoza umubano uri hagati y'ibihugu byacu igihugu cya Zambia n'igihugu cy'u Rwanda n'ibihugu by'inshuti ndetse tukaba u Rwanda rwarafunguye ambasade muri iki gihugu na ambasaderi mushya w'u Rwanda akaba amaze kugera hano muri iki gihugu yanatanze impapuro zimuha ububasha bwo guhagararira u Rwanda muri iki cyumweru Zambia n'u Rwanda rero duhuje byinshi nkanibutsa yuko n'indege yacu ya Rwanda ya iza hano muri iki gihugu hari byinshi twifuza gukorana ari nabyo biza kuganirwaho uyu munsi ndetse n'ejo muri uruzinduko harimo ibijyanye n'ubucuruzi harimo ibijyanye gusangira inararibonye mu bikorwa by'iterambere ndetse harimo no gufatanya ibihugu byacu byombi mu guteza imbere umugabane wacu wa Afrika ibyo byose rero biri kuri gahunda y'uru ruzinduko rwa nyakubahwa president wa Republika